Ariko man, mbanza nawe ukunda ibisheke. Cyane bikaze. Uze n'iki cyonyine ufite? Ni iki ngiki nsanze mu rugo cyonyine. Utabeshya. Nasoma ko ngako usigara. Hmm? Ko ngako usigara. Aka. Jesus! Jesus! Umugaragu w'Imana. Jesus! Stefano. Jesus! Amabuye azira guhamya kwe. God have mercy upon us. Ayibuwe. Cyariko hari habaye inama. Rero ndabona wageze mu rugo. Mu magambo meza yoroheje yumvaga mwishimye, amutika no gusobanura. Wowe urimo kwiga igisheke bikomeye. Ese ko wazitaha nshuti? Nitanganye. None se Ko watinze gutaha? Ku rusengero hahise hari habaye inama, ubwo nyine nahise nyarukira mu nama. None se man, wampaye ku gisheke? Wampaye ku gisheke? Ngo? Ko man, mbanza nawe ukunda ibisheke. Cyane bikaze. Uze n'iki cyonyine ufite? Ni iki ngiki nsanze mu rugo cyonyine. Utabeshya. Nasoma ko ngako usigara. Hmm? Ko ngako usigara. Aka. Ama umuntu w'umukristo kuko uvuye gusenga. Ariko ubukirisitu ukunda mwana. Ariko mwana, uzi ko n'intumwa y'u Rwanda yabwiye i Burundi ngo gihugu. Reka nze nanjye nkwereke utuntu nikorera. Murareba iki? Aha, mwana, njyewe ntabwo kuko njyewe uramenye Yesu ubizi ko ntabwo yanga baza akiri ino ngingo. Si wampaye izo zitwayibonye. Wakoze kuki? Kamubwire nawe. Uri umuntu w'umugabo akora aha ngaha. Si wampaye? Ese iki no ese icyo umugabo akoze n'undi niko ubwo se wowe urabumbereye noneho urabunyereye izihembe. Nyuma gatoya basi. Ako basi mako ngakushika. Wimbyiga nanjye sinakubyize. Dusengana kweli. Mbabarira umwe mu. Oya. Nanjye ndumva basi nanjye ndaguha iki cyose ariko. Imiziki ni igisheke. Akirira. Wagiye witonda, wagiye umenya ko ubuzima ari bubi. You get it? Iyo so If you don't get it, forget about it. God have Hene wari mercy upon urijyanye. Reka nkuhe ku neza. Harimo basi. You get it?